Я чувствую, я могу дать. На лифте такая тема, когда я хожу к кому-то, когда я иду шаг. Какая тема у меня? Сестер. Ori mugu shakti mu office. Kaya timu kandi na lifte karata kani nimba na gataye nimba harano kafashije nani ndukute tini sari kuna nani basho. Shakaya timu nta inire kwa angi biya kwa muri idro asiza na kubwa kuna angi ni mire kuzire amuri tindia changu madam. Гоняру кое где кучу зря моим выяснил на танцере. Окей, босс. Мама, начичай. Начичай. Энзи кунцанга варжа. Нарама на вакуру мукавку анди. Имезе куте сахуку. Мукавка висе. Янчачите кипя, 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 зари нине сузи се. Ибдиве назари, нисан хамбара, зари зари. Се, ибдиве мутия бушатирата. Na agari biyo kusare. Ora biyo ibyo ni biyo banja kumwira ariko ubundi impamvu nyamukuru yashakaga kukubwira no kutagiyeyo yashaka kubwira yuko yamenye yuko bigaruka amucinyo. Yego. Bigaruka amucinyuma yanateye umukobwa inda rero ubungu. Ntembe uri kwitegura umwuzukuru ubwo simbizi nyine sinzi ukuntu nabyita. Erega urumiwe. Uje nari nditabye. Cyo nagira ngo nkubwire nuko mfite amakuru ko kwabigaruka ibintu byahinduye isura. Kwica umuntu se? Ako nuko byine imbere y'umuziki. Twamwica ariko. Wowe nande? Njyewe njyenyine. Ntukabyine imbere y'umuziki Steve. Kuko dushobora kubyina imbere y'umuziki ugasanga ibintu biraduturikanye. Icy'ingenzi ni uko namenye ko kwa bigaruka ubu hari gushya. Icyo tugomba kwitondera ni ukureba harashya umuriro werekeza he. Werekeza iwacu tuzimya nko guhumbya. Werekeza ahandi nazi turushaho kwenyegeza kugira ngo bashye turaho twisekera tureba gusa. Uri kunyumva? Wowe icyo ugomba kwitaho ni ukurushaho kwegera urarwo rwo kwa bigaruka kugira ngo dukusanye amakuru yose dukeneye. Turi kumvikana? Thank you.
Biriwe neza Thierry. Amahoro. Amahoro. Beaufret. Komera. Komera cyane. Thierry ibintu bya Beaufret rwose ujya witonda ni karibu. Urakoze cyane. Niko wihanganye ko. Ntakundi. Urabona hano umuntu aba yubatse ntabwo aba ari ngombwa ko abantu baza ku. Igihe umukozi ashobora kumva cyangwa se madamu ashobora kuba arimo utabizi wowe. Aramutse abyumvise rero bishobora kugaragara nabi ugasanga ni ikibazo. Kandi koko mwebwe abantu bubatse burya ntabwo biba byoroshye ariko bwo nkataye mu gutwi nyine. Ariko handi wari uri aho. Aya ndaho ntacyo bitwaye. Wowe se bite? Nanjye ndaho ubuzima buragenda. Gusa nyine urabizi ikintu cyari kinzanye hano. Reka nkikubwira kugira ngo hato n'umugore adasanga ntarakikubwira niba nahari. Cya mbere ndabanza nkushimire. Njye by'umwihariko ibyo witwaye muri kiriya kibazo cya mushiki wanjye. Kugenda muba hafi utaramutereranye. Ariko nanone umuryango waruntumye kugira ngo nagushimire. Ariko by'umwihariko nkubwire ko nsuwe na ndi kugenda imugwa nabi. Niba ari ikibazo cy'uko ikuze ntabwo iri kumugwa neza muri iyi minsi. Ndagira ngo nabyo ubimenye, umenye uko abayeho. Ariko nanone ku rundi ruhande na mama nawe pressure yaragabanutse, ameze neza, yarishimye. Mbega yishimye uburyo yitwaye mu kibazo, ukuntu yihandoringa, ukuntu wemeye kumuba hafi muri bino bibazo byose byo gutwita. Akabaho neza nyine. Urumirwa njye sinabibabwiye. Reba igihe cyose nahereye mbibabwira. Guturuka cya gihe tutari mu kirambi. Narababwiye mvuge ati cyabigaruka gica mushiki wanjye inyuma, mwese mukaga kunyumva mwese mwangiza umusazi. Ubu mu minsi mikeya naje mbone karire yitetana amavarisi yinjira muri uru rugo ngo amarahukane. Koko ndamufashe iki? Uramufashe iki nyine? Ko namubwiye ko umugabo wamuca inyuma mwese mukangira umusazi agiye ngo bigende bite? Yihangane nye. Arusome. Tangira umusore se. Umuntu yaba yabibonye akabyibura akabyirengagiza ko abona kutazi ibyo ari byo, none nawe ubigeze. Ibiki? Ariko buriya nyine nari nabibonye. Nakumbye nyine arenza akabigiye urengagiza n'umuntu wakike. Ariko kandi nawe ibyawe rwose bigomba kugira iherezo. Iyo ibyawe na Zari mugomba kugira iherezo rwose, kuko simbyumva rwose cyane aho bigana. Njyanye na Zari se urwo rugamba muzarurwane mwenyine, njye simbizi. Ikindi kandi nubona kuvugana na Rusiya akakubaza iby'uko twamenye umwana wiwe, ko numvishe nyirabuja binyibarisha, uzamuhakanire umubwire ko nabyo wigeze uvuga. Kunyumva neza? Ubwo nawe ntabwo ndi umwana ku buryo nshobora gukora ikosa nk'ibyo ngibyo. Ugomba kwitaho rero ni ugushaka ukuntu wegera muri ruriya rugo ugakusanya amakuru yose dukeneye. Turumvikane? Nibyo nagira ngo nkubwire. So abyitaho cyane. Nta kibazo. Ehe. Ariko nanjye buriya ndagushimira cyane rwose, uri umuntu w'umugabo. Erega buriya ntabwo umuntu yabura kwita ku maraso ye. Ubundi byose byishwe namwe mu ntangiriro, ubwo byajyaga gutangira mumbeshya ko
zuye nango twite nga depansa amafaranga ngana kuriya ndetse ko ntanabyicuza ko nabikoze gusa mwarampe muki ako bigaruka yaratwite umva Thierry kose gerageza gutuza utaza gutuma n'ibindi byose nari ndimo guteganya mbyica ukurura kuza ahubwo se buriya ni iriye tungo mwari mwabazi ko nabonye muri abakinnyi ba filime buzara anyway ibyo tubyihorere reka tubyihorere utaza kuvaho wongera ugasubira muri modu ugasanga n'ibindi wabihinduye nabonye nawe utoroshyera aya ntacyo bitwaye ibyo nemeye buriya icyo nemeye ikintu ndagikora kuko nabyemeye niko ndi bubigenze ndakomeza kumwitaho kugeza abyaye ariko ngomba gukora ibirenze ari uko namaze gupimisha DNA nk'uko twabyumvikanye ibisubizo n'ibiza biri positif bihura n'uko ari uwanjye ariko numva nta kibazo kirimo nawe urabizi umwana n'uwawe rwose buriya rega umuntu ntabwo atinya ishyamba atinya icyo yahuriyemo naryo rero ntabwo ntinya kubyara cyangwa ko umwana yaba atari uwanjye ahubwo nuko nyine nko natangiye mbivuga n'amambere byatangiye n'ubundi nzi ngo bwa mbere ndabyara umwana ugasanga siko bigenze ariko ko twari duhisemo ko tuba tubyihoreye reka tube tubyihoreye hatagira n'umuntu usohoka aha ngaha akavuha twumva hanyuma ntibize kugutungura mu mwanya wenda ni madamu ashobora kuba akiryamye nimuhamagara ntabwo nshaka ko biza kugaragara mu bundi buryo kuriya mpamvu wambwiye mbere n'ubundi nta kibazo bo usanze mu mazi nyirangije n'indimo kwisomera igitabo ntabwo nawe muri iyi minsi ndabona ukunda gusoma erega buriya tuvuye kuri ibyo buriya ibitabo niho hahishemo ubwenge cyane bo iyo usoma ibitabo byinshi uba urimo gutyaza ubwenge wongera ubumenyi cyane buriya ntigeze numva ngo uzarebe wa musaza ufite imyaka 100 ngahe hafi mu 100 yasoma yavuga buriya uhora ubona ari nk'umuntu muto muto ajyana n'isi aho igeze buriya kuko buriya ubwenge ubwo turabuvukana ariko ubumenyi tubuhaha mu buryo twakoresheje dutyaza ubwenge ubwo rero iyo umuntu yasomye ibitabo byinshi usanga ntacyo bitwaye na byiza cyane umuco ni na mwiza saba rero ubwo reka mu kanya twinjire mu nzu turebe uko biri kugenda nta kibazo rwose kandi nishimiye ikiganiro tugeranye muzi Kevin twashyize amaboko mu mifuka turarageza turakabya tugira ngo turafata mu kibuno bigaruka ngo zabaramo ngo abaramo ngo ya sinanze ko twakubaha umuramu no kumuha ibyiza byose ku nyungu za mushiki wanjye ariko we have to do something cyane tugomba kugira icyo dukora sinzi aho ko bizagenda ariko sinzi wampa igitekerezo nk'uko nabikubwiye cyagiye dusohoka ubundi igitekerezo ndagifite buriya hari umusekereteri wo kwa Bigaruka sinzi ushobora kuba utamuzi mwita Christelle undi w'ipano oya iki nibyo ntange itangiye kuzanira igipano nge urongera kuzana igipano misiyo ndabyihorere nange kukubwira ndahita mbyihorera
Saho niba batazagukubita safuri. Tabanca konusu bizi, biraz önce kovazı.